Sashimwe mbese muri kunyumva Yesayimbazwe turabumva Amen Imana yacu ihabwe icyubahiro izina ryayo rihimbazwe ndanezerewe cyane muri uno mugoroba mwiza wo gutangira isabato uburyo Imana yongeye kuduha umugisha kugira ngo dufatanirize hamwe kuzamura ibendera ry'Imana Imana yacu ihabwe icyubahiro Mu isaha tugezemo ni igihe ibendera rya Kristo rigomba kuzamuka rigasumba andi mabendera yose y'abami bo ku isi kuko tuzi neza yuko data twese ari we mwami uri ku ngoma ubwami n'ubwe yarabwigaruye yarabutsindiye kandi nk'uko ijambo ry'Imana rirushaho kubihamya neza muri Daniyeli igice cya karindwi ndetse no mu byahishwe havuzwe amajwi arenga ngo ubwami bw'isi bubaye ubwami bwa Kristo kandi azahora ku ngoma iteka ryose Imana yacu ishimwe ubu bwami rero ni ubwa Kristo uko ibintu byaba bimeze kose uko abantu baba baruhijwe ariko igikuru tugomba kuzirikana kandi gikomeye cyane ubwami ari ubwa Kristo kandi yarabutsindiye azahora ku ngoma iteka ryose uko Satani ashobora gukora kose uko bishobora kugaragara ko yaba yanesheje abera ariko ubu bwami ni ubwa Kristo Imana yacu rero ihimbazwe cyane nzi neza yuko abantu benshi bamwe na bamwe bashobora kuba batari muri kondisiyo cyangwa se bashobora kuba bafite imibereho itabamereye neza nyamara ntimukwiriye gutekereza yuko Kristo yatwibagiwe kandi wowe ushobora kuba utamerewe neza ndakwinginga urebe ku tuntu dutoya Kristo agukorera mu mibereho yawe ya buri munsi uri buze gusanga Kristo burya muri kumwe uri buze gusanga Imana burya ibana nawe kuri buri ntambwe y'ubuzima ntabwo Imana yigaragariza mu bikorwa bidasanzwe ahubwo no mu tuntu dutoya muri twa tuntu dutoya tubaho mu mibereho yacu ya buri munsi dukeneye kutwigiramo Imana yacu uburyo ari nyarukundo n'uburyo twita kandi Kristo uyu wanesheje Kristo uyu watsindiye iyi si vuba cyane agiye kudutwara tubane nawe mu bwami bwe hari ikintu kimwe kijya kinezeza mu mutima wanjye ni uko mu by'ukuri nta kibazo tuba dufitanye n'umuntu uwo ari we wese imitima yacu ntago iba iducira urubanza kuko ikintu twimbirije imbere mu mitima yacu ni agakiza k'imitima yacu icyakoze Imana yabishima kuko ifatanya n'umunyabyaha mu gukiza abandi banyabyaha ikaducisha
Mbese turacyari kumwe network yanjye arisa nkaho igize ikibazo ariko ngerageje guhindura sinzi niba turi kumvikana. Okay, murakoze cyane. Nari ndimo ndavuga ku ngingo igendanye n'ubwami bw'ubwiza, ubwami Kristo vuba agiye kwimika. Ubu bwami iyo tuvuze ubwami bw'ubwiza tuba tuvuze ikintu gikomeye cyane kuko ubwami bw'ubwiza bugendana no kugira imico y'abatahajuru nyamara tukiri hano ku isi. Iyo mico y'abatahajuru isohorera yose mu mico y'Imana kandi imico y'Imana igaragarira mu mategeko y'Imana kandi ayo mategeko y'Imana nk'uko Pawulo yabyanditse mu Baheburayo igice cya cumi Imana yifuza yuko ayo mategeko yandikwa mu nkingi z'imitima yacu kuko ijambo ry'Imana ryarahamije ngo ayo mategeko niyandikwa mu nkingi z'imitima yacu nihazabaho kwigishanya ngo umenye Uwiteka ahubwo twese tuzamenya Uwiteka Imana yacu ihabwa icyubahiro. Iyo tuvuze kandi ubwami bw'ubwiza, ubu bwami tugomba kububona turi hano ku isi, iyi mico tugomba kuyibona tukiri hano ku isi kuko mu byahishuye igice cya 18 ku muhere ku murongo wa mbere hatubwira ibya Marika wundi uguruka arenganije ijuru afite ubutumwa bwiza bw'iteka ryose ngo abubwire abari mu mahanga yose mu moko yose n'indimi zose. Arangurijwe irenga avuga ati iraguye iraguye Babuloni. Uyu mumarayika agomba kumurikishiriza isi ubwiza bwe. Ubu bwiza bwe agomba kumurikishiriza isi ni imibereho itunganijwe, ni imibereho igeze ku rugero rw'igihagararo cya Kristo kandi iyo mibereho nge nawe tugomba kuyibona tukiri hano ku isi. Rero iyo dufite urugamba rumeze gutya imbere yacu ntabwo dushobora kujya mu ntambara n'undi muntu uwo ari we wese kuko uwo turwana nawe turamuzi. Dufite intambara tugomba kunesha. Niyo mpamvu ntabwo ubwami twifuza ari ubwami bw'isi kuko ubwami bw'isi ni ugukandamiza, ni ukwishyira hejuru, ni inarijye y'abantu izamuka, ni ugushaka gushimwa n'abandi. Ibyo byose ntacyo bimaze, ni ubusa gusa kandi ibyo bijyana no kwishyira hejuru kwa kamere y'umuntu ni bibi cyane kuko Satani we cyitegererezo cy'abashyigikiye inarijye byanditswe byera biravuga ngo uhereye kuva na kera kose ni umwicanyi ntiyahagaze mu by'ukuri kuko iby'ukuri bitari mu mutima we. None inshuti bavandimwe mwebwe twateranye muri uno mugoroba wo gutangira isabato ndabinginga cyane ngo kugira ngo izindi ntambara zose abantu bashobora kurwana zihagarare mwitegure Kristo ugiye kwimika ubwami bwe vuba bidatinze. Nimumwitegure abagabo abadamu aho muri mu miryango yanyu, nimugire igihe gihagije cyo gusabira imiryango yanyu, ni mweza bo mu rugo, nimubeze kuko vuba bidatinze tugiye kubonana n'umwami wacu. Niyo mpamvu buri ntambwe yose dushobora gutera y'ubuzima aho Kristo ashobora kutunyuza ni umugambi we kugira ngo atugeze kuri urwo rugero rwo gukiranuka. Izindi ntambara zo ku isi zikwiriye rwose guhagarara. Niba abantu bajya impaka ku by'amategeko yego nibazijye, ibyo ntaga urugamba rwawe. Reka dushime Imana mbere y'uko dutangira icyigisho cy'uyu mugoroba. Data wera ukiranuka wo mu ijuru, turagushima cyane kubw'imbabazi zawe n'urukundo rwawe rutarondoreka rubana natwe uko bwije n'uko bukeye. Mbega uburyo udufata ukuboko, mbega uburyo ugenda weza imibereho yacu intambwe ku ntambwe ukadutandukanya n'ibintu bidatunganye. Mbega uburyo utunezeza mu mitima yacu binyuze mu kutuyobora mu bushake bwawe. Turagushimiye mwami uhabwa icyubahiro. Dushaka ubundi bwami, ntabwo dushaka ubwami bw'isi kuko ubwami bw'isi bwubakiye ku narijye. Turashaka ubwami bwawe, ubwami bwawe budashingiye ku kwikunda ahubwo bushingiye ku gutanga. Iyo niyo kamere yawe.
waritanze wisiga ubusugu umwana wawe ngo ducungure mu bugome aho twari twararagiye data wera uyu mugoroba turakwinginze cyane kugira ngo utwigambire wigarurire imitima yacu maze ikintu cyose ijambo ryose ribasha gutambuka reka mwami buri mwana wawe aribonemo isoko y'agakiza ikiza ubugingo bwe kugira ngo twitegure kubana nawe vuba bidatinze mu izina rya Yesu amen. Ndabashuje bavandimwe nk'uko nari maze kubivuga tugiye kwiga icyigisho muri uno mugoroba cyo gutangira isabato kiza gikurikira n'ubundi bindi byigisho twarebeye hamwe muri kino cyumweru tukaba tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko ivuga ngo ubukangurambaga bwo kwikingiza n'itegeko ry'icyumweru mu mucyo w'ibyabaye mu mateka y'isi bavandimwe nk'uko ijambo ry'Imana ryabihamije mu mubwiriza igice cya cyenda umurongo igice cya mbere umurongo wa cyenda nta cyadutse munsi y'ijuru ibiriho none byahozeho kandi byahozeho nibyo bizongera gukorwa ntabwo ijambo ry'Imana ryavuze ngo ibiriho none byahozeho bigarukira aho gusa ahubwo ijambo ry'Imana riravuga ngo nibyakozwe mu mateka nibyo bizongera gukorwa kubw'iyo mpamvu igitabo cy'ibyaduka byo mu minsi y'imperuka Ellen White yaranditse aravuga ngo dushobora kubonera mu mateka ugusohora k'ubuhanuzi mu yandi magambo dukeneye kongera kwigira ku mateka kugira ngo ayo mateka tuyaboneremo gusohora k'ubuhanuzi kuko Imana yacu ni nyarukundo buri kimwe cyose yakigaragaje mu ijambo ryayo najyaga nibaza impamvu ijambo ry'Imana ryavuze yuko abantu dukwiriye kuba maso tugasenga impamvu ni uko igihe dusohoyemo buri kimwe cyose kizajya kibaho ku isi gifite icyo gishushanya mu buturo bwera bwo mu ijuru bivuze ngo ikintu iyo cyabaye ku isi dukwiriye kuba turi maso tukagenzura mu ijambo ry'Imana kandi binyuze mu buyobozi bwa Mwuka Wera tukamenya n'imyanzuro igendana n'icyo kintu mu buturo bwera bwo mu ijuru rero reka duhere mu mateka tubanze turebe ku bijyanye n'ubukangurambaga bwo kwikingiza ariko nyamara by'umwihariko turaza kugaruka ku mateka y'ubupapa kuko turaza kubirebera hamwe turaza gusanga yuko ikintu kijyandanye n'inkingi ubupapa bwari bugiye bukihishe ushatse kumenya imigambi ya Papa Francis wakwiga amateka ibikorwa byose bigamije gusohoza imigambi ya Papa Francis turabisanga mu mateka yaranze ubupapa dushobora gufata urugero iyo usomye amagambo atangira inyandiko za gishoma zanditswe na Papa Francis nk'urugero urwandiko rwa gishumba rwa Laudato Si rwasohotse ku itariki 24 z'ukwezi kwa gatanu 2015 ndetse ugasoma na Fratelli Tutti yasohotse ku itariki 6 z'ukwezi kwa 10 2020 agaragaza ko ibyo yanditse muri izi nyandiko yahumekiwe na Mutagatifu François d'Assise wabayeho mu kinyejana cya 13 uyu munsi ubukangurambaga buri gukorwa ku isi mu gukingira icyorezo cya COVID-19 turabusanga mu mateka Vatikani ubwayo ihamya ko ibikorwa by'ubukangurambaga bya Papa Francis mu gukingira icyorezo cya COVID-19 tubisanga mu mateka yaranze abapapa bakurikira Papa Pius wa 7 Papa Leo wa 12 Papa Gregor wa 16 na Papa Pius
wa cyenda ubukangurambaga bwakozwe na Papa Pius wa karindwi Papa Pius wa cyenda mu gukingira icyorezo cy'ubushita busangamo nko kwikingiza icyorezo cy'ubushita byarahabwa hatanzwe ibihano ku bantu batikingije hatanzwe ibihembo ku bantu bikingije sibyo gusa hatanzwe ibyemezo ku bantu bikingije ibyo nabyo tubisanga muri aya mateka kubuzwa uburenganzira ku bantu batikingije kwikingiza byafatwaga ko ari impano y'ijuru gutanga urutonde rw'abikingije ndetse na gahunda igendanye no gukingira abakene ibyo byose biri mu bukangurambaga bwakozwe n'uyu Papa Pius wa karindwi iyi nkuru turayisanga mu kinyamakuru cya Vatican News cyanditswe na Andrea Tonier tariki ya 8 z'ukwezi kwa gatanu 2021 iyi nkuru yasohotse ku isaha saa tatu n'iminota ibiri umutwe waravuga ngo vaccines for everyone for the poor examples from Pius 7 and Pius 9 ugenekereje mu kinyarwanda biravuga ngo inkingo kuri buri wese inkingo ku bakene ingero dukomora kuri Papa Pius wa karindwi na Papa Pius wa cyenda inkingo rero kuri buri wese inkingo ku bakene ingero dukomora kuri Papa Pius wa karindwi na Papa Pius wa cyenda kongera kureba ku mateka y'ubupapa bidufasha kumva neza amagambo n'ibikorwa bya Papa Francis uhereye mu gukomeza gushimangira ko inkingo zigera kuri buri wese ukagera no kurugero rufatirwa rw'umushinga wa Vatikani wo gukingira abatagira aho baba hari mu mwaka w'1822 ubwo Edward Jenner witiriwe uburyo bugezweho bwo gukingira akaba ari nawe wahimbye urukingo rw'ubushita smallpox yari akiriho ubwo ubuyobozi bw'ubupapa ku bihugu buyobowe na Papa Pius wa karindwi bwakazaga umurego mu bukangurambaga bugamije gukingira imbaga nyamwinshi y'abantu byarashishikarijwe cyane ku rwego rwo hejuru kandi bitegurwa mu ngingo zisobanutse mu iteka ryasinywe n'umunyamabanga wa leta Cardinal Ecole Kansaruvi habayeho amasezerano adashingiye ku myemere muri Kiliziya Gatolika maze batanga inyandiko zo kuzuzwa forms hagamijwe gukumira ikwirakwira ry'indwara zandura n'ibyorezo ndengamipaka kureba ibyabaye mu mateka rero bidufasha guhuza ibyo Papa Francis yavuze kandi agasaba ko byashingirwaho ku birebana n'urukingo rwa COVID-19 ndetse n'ibyashyize mu bikorwa ku bijyanye no gutuma urukingo rugera ku bakene n'abatagira aho kuba bari i Roma reka twumve iteka ryaciwe n'uyu Consiliva mu ruri mwaka w'1822 hagati mu mpera y'ikinyejana cya 18 n'intangiriro z'ikinyejana cya 19 kwiyongera kw'icyorezo cy'ubushita kwari guteye inkeke mu Burayi mu gice cy'Ubutaliyani bwo hagati habonetse ubwandu bwo hejuru mu mwaka w'1820 umushumba wa Kiliziya ntiyahagaze ngo abirebe binyuze mu biteganywa n'itegeko ryo kuwa 20/1822 ubunyamabanga bwa leta ya Vatikani ku bwa Papa Pius wa karindwi bwateguye ubukangurambaga bwo gukingira kubera ko Papa yari aherutse gutegeka gukingirwa urukingo rw'ubushita muri leta ayoboye biteye amatsiko gusoma aya magambo yisubiragamo mu binyamakuru cyangwa se yahoraga yisubiramo mu ntangiriro z'inyandiko irebana no gushita avuga ngo ibasha kwiba mu buryo bw'amayobera yewe n'umuntu woroheje cyane kandi igasakiza inyoko muntu ngo isenye iyihereye mu mizi aya ni amagambo yajyaga agarukirana mu nyandiko bandikaga uburyo icyorezo cy'ubushita cyari kimeze muri kirangi iki gitekerezo kirababaje cyane cyakanguraga kandi kikajya gihora gisubirwamo ku ndwara ihora yica imbaga ko indwara ihora yica imbaga y'abantu cyakagombye kuba cyaremeje buri wese kwemera n'umunezero mwinshi no kwakira na yombi kwikingiza urukingo biherekejwe no gushima
uburyo nk'ubwo bworoshye kandi butanga umusaruro mu gukumira imbaraga z'uburozi bw'indwara. Iri gerageza ry'inkingo byatangajwe n'ubunyamabanga bwa Papa mu myaka 200 ishize bwise urukingo ko ari impano yaturutse ku Mana, uburyo bufite imbaraga bwatanzwe n'ijuru n'ububasha buturutse ku rukundo rwa Data ngo akize urubyaro mu gitondo cy'ubuzima. Mu gihe kigaragaza ukwitanga kuje urukundo kandi kukagaragaza ibyiringiro by'umuryango n'igihugu mu gihe byari byitezwe rwose ko igihe yaba irenze buri nkomyi yose yashyizweho yari kuba yarakwiriye ahantu hose ku muvuduko munini cyane. Nyamara n'icyo gihe imyumvire yihariye y'ubujiji abantu yabujije abantu gutabarwa. Ariko mu by'ukuri siko bimeze. Inyandiko ikomeza ivuga ngo imbogamizi zishingiye ku myumvire yari ishinze imizi mu babyeyi bamwe ku buryo yari ifite ingufu nyinshi kuruta urukundo bakundaga abo bibyariye. Nubwo byari bimeze bityo, hari amategeko y'ubukangurambaga ku kwikingiza ndetse bakavuga amagambo akomeye nk'ayangaya y'uburyo iki cyorezo cyari kiriho, uburyo ngo cyabashaga kwiba abantu uhereye ku ukomeye kugera ku woroheje. Ngo hariho ikibazo kigendanye n'imyumvire, kandi nk'uko babigaragaza muri kinyamakuru berekana yuko ubujiji bwabujije abantu gutabara, kandi ngo hari imbogamizi zishingiye ku myumvire, kandi iyo myumvire yari ishinze imizi ku buryo ababyeyi bamwe iyo myanzuro yari ishinze imizi ku buryo bashoboraga gufata iyo myanzuro bikagaragara nk'aho badafite urukundo ku bo bibyariye. Ubukangurambaga rero bwo kwikingiza ndetse n'itegeko ku baganga bitegetswe na Papa Pius wa VII, Komisiyo y'Igihugu ishinzwe gukingira yashinzwe igamije gukwirakwiza inkingo ahantu hose hayoborwaga n'abapapa. Komisiyo yari ishinzwe kugenzura umurimo w'abaganga wo gutanga urukingo ngo ishyirwa mu bikorwa ry'itangwa ry'urukingo rigende neza, kandi ishyiraho amabwiriza arebana no kubika neza urukingo rwa virusi, haba muri Roma ndetse no mu ntara zose ahaberaga ibikorwa. Byongeye kandi, urwego rw'akanama gashinzwe ubugenzuzi mu kwikingiza rwashyizweho. Abagize uru rwego batoranyijwe mu barimu bigisha mu mashuri y'ubuvuzi muri kaminuza ya Roma ndetse na Polonye. Za komisiyo zishinzwe ikingira mu ntara zashyizweho muri buri tsinda ry'intumwa zagendwaga na komisiyo nkuru yatangaga amabwiriza n'ububasha kugira ngo hizerwe ko inkingo zabonetse kandi zihagije. Zakwirakwizwaga ku buntu ku baganga bose n'abarwayi bazikeneye, hitawe cyane ku bana, kandi iteka ryahaga ububasha mu gukora ubukangurambaga bugamije gukingira mu bigo birera imfubyi. Abaganga bagombaga kuba cyangwa kugirwa impuguke mu gukingira, kandi nta buryo bwo kunyuranya nabyo bwari bwemewe cyangwa kuvuga ko nta bunararibonye bufiteho. Kugeza ku rwego rw'uko kugira ngo ukore umwuga w'ubuvuzi muri leta ziyoborwa na Papa, umuntu yagombaga kugaragaza ko ashoboye gukingira hakurikijwe uburyo bwa Jina. Bimwe mu byangombwa byasabwaga kugira ngo wigaragaze ko uri umuganga cyangwa ngo ubushoboye kubaga abarwayi, wagombaga kuba ufite icyangombwa cy'uko uzi neza uburyo bwose bukenewe mu gutera urukingo rw'ubushita. Mu gihe haterekanywe icyo cyemezo cyavuzwe, ntiwashoboraga kwitwara nk'umuganga cyangwa muganga ubaga abarwayi. Tugeze kwa gingo kavuga ngo uguhimbaza musyi kugira ngo wikingize. Abaturage bahamagariwe kwemera ubukangurambaga bwo kwikingiza no gutsinda ubwoba n'imyumvire itari yo. Amategeko y'inyongera yagaragazaga ko kugira ngo ubone inkunga ya Leta, inyungu cyangwa inguzanyo, byari ngombwa kugaragaza icyemezo kigaragaza yuko usaba yaba umukuru w'umuryango ko yakingiwe. Imyitwarire igaragaza kutemeranya no
no kwanga kwikingiza yarahanirwaga uhereye igihe abo bantu babyangiye kwikingiza byajyaga kurinda urubyaro rwabo ndetse n'abagize umuryango bayoboye bagombaga kubura imyanya yabo mu nzego zo hejuru mu gihe babaga basabye inkunga hashingiye kuba yarayikwiriye basubizwaga inyuma maze hagahabwa amahirwe abembeye kugendana neza nabwo cyangwa se ubwo bukangurambaga bwo kwikingiza nk'abishingikirije ku bufasha bagenerwa n'ubuyobozi. Tugeze ku ngingo ivuga ngo Papa Leo wa 12 udashyigikiye kwikingiza n'umugabo witwa Bere. Papa Leo niwe waje gutorwa asimbura Papa Pius wa 7. Reka twumve icyo yaje nawe avuga ku bijyanye no kwikingiza. Tugeze ku kagingo kavuga ngo Papa Leo wa 12 utagushyigikiye kwikingiza n'uyu mugabo witwa Bere. Iyi gahunda yo kwikingiza yari igamije kugera ku mugambi wayo. Iki ni ikinyamakuru cya Vatikani dukomeje kugenda dusoma cyanditse iyi nkuru nk'uko natangiye mbivuga. Iyi gahunda yo kwikingiza yari igamije kugera ku mugambi wayo. Yananiwe kugenga abantu. Nyamara kubera imbogamizi bagize mu kumvisha abaturage ngo barenge imyumvire bayifiteho. Muri Nzeri 1824, uwasimbuye Papa Pius wa 7 ariwe Papa Leo wa 12 yashyizeho itegeko rikuraho itegeko ryari ryashyizweho mu myaka 2 yari ishize rivuga ko umuntu yashoboraga kubona urukingo rwari rugitangwa ku buntu abishatse kandi abyihitiyemo. Mu kwakirana iki cyemezo umutima unyuzwe Giovanni Gioacchino Belli wamenyekanye cyane arwanyirika irikingirwa yanditse umuvugo yiswe Ernesto. Muri uwo muvugo yashimye Papa Leo ku kuba yarabohoye abana bacu ku rukingo rw'ubushita. Belli yemeje ko igitekerezo cyari kihishe inyuma y'urukingo rwa virusi y'ubushita cyaturukaga ku bamasoni maze akabazwa n'uburyo urukingo rwasimbuye uruhare Imana yari yarashinze mama byaremwe cyangwa se Mother Nature maze rukibagiza ikiremwa cy'umukiro wo kwibonera paradiso. Bavandimwe, mwibuke aya ni amateka turi kureba y'ibyabaye ahagana mu kinyejana cya 18 ndetse n'icya 19. Reka twihute. Uwasimbuye Papa Leo ariwe Gregoire wa 16 yongeye kuzana izindi ngufu nshya mu bukangurambaga bwo gukingiza. Yongera gushyiraho ikindi gice kinini cy'amateka ya Papa Pius wa 7 ndetse na Conserva mu 1834. Yashyizeho ihuriro ridasanzwe ry'ubuzima. Papa Gregoire niwe wagize urukingo itegeko ku mfungwa zose zibarizwa muri za gereza zo mu bihugu bitegekwa na Papa. Yesu kagingo kavuga ngo Papa Pius wa 9 atanga polio 2 cyangwa se amapawo 2 cyangwa se ibihembo cyangwa se n'agaciro k'ingano y'amafaranga yatangwaga. Hamwe no gutorwa kwa Giovanni Mari Masterferati cyangwa se Papa Pius wa 9, Papa wa nyuma mu Papa b'abami, gahunda yo gukingira yarakomeje kandi ubukangurambaga bwo gukingira icyorezo cy'indwara y'ubushita ku bantu bakennye cyane bwongerwa nk'imbaraga. Basakiranye no kongera kugaragara kw'icyorezo cy'ubushita mu mwaka w'1848. Papa Pius wa 9 yashyize imbere ubukangurambaga yibanze cyane ku basigaye inyuma cyane bo mu baturage maze yifashisha za paruwasi zasabwaga gutanga amazina y'abari barakingiwe. Abinyujije mu itangazo ryo kwa 23 Mata, Papa Pius wa 9 yashyizeho igiciro gito cy'amafaranga Paul Paul ebyiri kuri buri wese wasubiraga kuri muganga nyuma y'iminsi 8 amaze gufata urukingo ngo harebwe niba hari icyo rwamaze. Iyi nkuru ushobora kuyibona kuri uru rubuga twatanze. Ubukangurambaga bwa Papa Francis. Ikinyamakuru Reuters cyo ku itariki 18 Kanama 2021
gifite umutwe uvuga ngo Pope Francis urges everyone to get COVID-19 vaccines for the good of all. Cyangwa se mu Kinyarwanda ugenekereje Papa Francis arashishikariza buri wese kwakira inkingo za COVID-19 ku bw'inyungu rusange. Papa Francis yasohoye itangazo ku wa gatatu asaba abantu kwikingiza COVID-19 avuga ko inkingo arizo zibasha kurangiza iki cyorezo. Ariko uko zikeneye gufatwa na buri wese. Papa mu butumwa yatanze mu buryo bw'amashusho abugeneye itsinda ry'abagize imiryango itegamiye kuri leta muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ihuriro ry'ibitangazamakuru ndetse n'ihuriro ry'ibigo by'ubuvuzi rusange biyungiye mu kurwanya COVID-19, yaragize ati: hashimwe ubuntu bw'Imana ndetse muri mukorwa na benshi, ubu noneho dufite inkingo zo kuturinda COVID-19 ziduha ibyiringiro byo guhagarika icyorezo, ariko keretse gusa ari uko zigeze ku bantu bose kandi tukanakorera hamwe. Inkingo ziriho ku bwinshi cyane cyane mu bihugu bikize, ariko kutagirira icyizere no gushidikanya inkingo nshya zakozwe byatumye abantu benshi banga kuzifata, maze bakishyira by'umwihariko mu kaga mu gihe ubwinindirize bwa Delta bukwirakwira. Impuguke z'abaganga batuburiye ko ubwihindurize burushijeho kuba bubi bushobora kwirema mu gihe virusi yemerewe gukwirakwira ku bwinshi mu bantu batikingije. Arakomeza agira ati: Papa Francis ubwe yikingije mu kwezi kwa Werurwe, abivuga mu gihe bivugwa ko kwikingiza ari itegeko rishingiye ku mahame ngengamibereho cyangwa se ethical obligation. Mu butumwa bwe bw'amashusho aherutse gusohora, Papa yaravuze ati: kwikingiza ni uburyo bworoheje ariko bwimbitse bwo guteza imbere icyiza rusange no kwita kuri buri wese, cyane cyane abari mu kaga kurusha abandi. Ndasaba Imana ngo buri wese agiramo uruhare, atanga akabuto k'igato k'akabuyenge, ikimenyetso cyabo gito cy'urukundo. Ihuriro ry'ibitangazamakuru byamamaza muri Amerika n'imiryango ihurije hamwe gushishikariza ubufatanye mu kurwanya COVID batangije ku mugaragaro amatangazo ku bakozi ba Leta muri za Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu kwezi kwa Mutarama, binyuze kuri televiziyo ndetse n'imbuga za interineti no ku mbuga nkoranyambaga. Mu magambo yabo, iri huriro ry'ibitangazamakuru byamamaza batangaje ko ubutumwa bwa Papa bwagaragazaga ubukangurambaga bwabo bwa mbere bugenewe kumvwa n'isi yose. Tugeze ku kagingo kavuga ngo inyungu rusange n'igihano cy'urupfu. Ikinyamakuru cya Kiliziya Gatolika Catholic Herald cyo kuwa 16 Mei 2017 cyasohoye inkuru ivuga ngo: reka tube abanyakuri, inyigisho za Kiliziya Gatolika ntizikuraho igihano cy'urupfu. Baranditse baravuga ngo: igihano cy'urupfu rimwe na rimwe cyunganira inyungu rusange. Mubike twahoze tureba ikijyanye n'ubukangurambaga bwa Papa Francis kwikingiza COVID-19 ndetse n'icyo twita icyiza rusange. Twabonye uburyo kwikingiza ni umugambi cyangwa se ni igikorwa gito, ariko Papa Francis abyerekana nk'igikorwa giteza imbere icyiza rusange. Igihano cy'urupfu rimwe na rimwe cyunganira inyungu rusange. Mutagatifu Thomas Aquinas yakoze iyi ngingo: iyo umuntu abaye mubi kandi akaba yakwanduza abandi kubw'icyaha runaka n'iby'icyubahiro, ni inyungu ko yicwa mu kurengera ibyiza rusange. Reka turebe ingingo none ivuga ngo icyumweru n'inyungu rusange. Ibiganiro mpuzamahanga ntibishobora kujya mbere mu buryo busobanutse
bitewe n'imyanya ibihugu bifata bishyira imbere inyungu zabyo hejuru y'ibyiza rusange. Aya ni amagambo ari muri Laudato Si ingingo y'ijana na mirongo itandatu n'icyenda. Abakristo hagendewe ku mudendezo w'idini no ku byiza rusange bya bose bagomba gufata ibyumweru ndetse n'iminsi yera nk'ibiruhuko byemewe n'amategeko. Ni ingenzi kuzirikana ko icyumweru no kwikingiza byose bishingiye ku nyungu rusange. Ku ruhande rwa Kiliziya Gatolika, iyo ikintu kibaye inyungu rusange biba bisobanuye iki? Ibi biba bisobanuye ko umuntu agomba guhara uburenganzira n'umudendezo wo gukurikiza umutimanama wo guhitamo kubw'inyungu zihuriweho n'abantu benshi kugeza ubwo ashobora no kwicwa kubw'inyungu za benshi. Papa Francis na Papa Pius wa cyenda n'umudendezo wo gukurikiza umutimanama. Papa Francis aragira ati, inyungu z'umuntu ku giti cye ntabwo zituma habaho kwishyira ukizana, uburinganire ndetse n'ubuvandimwe. Igiteranyo cy'inyungu z'umuntu umwe gusa ntigishobora kubyara isi nziza ku muryango mugari w'abantu bose. Nta nubwo zishobora kudukiza indwara nyinshi zigenda ziyongera ku rwego rw'isi yose. Kwishyira ukizana kwa buri muntu ni virusi igoye kuyikuraho kuko ifite ubwenge. Aya ni amagambo yanditse muri Fratelli Tutti ingingo y'ijana na gatanu. Papa Pius wa cyenda nawe aragira ati, itegeko nshinga rya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ritanga umudendezo w'umutimanama ku muntu wese nta kindi rigeretseho. Papa Pius wa cyenda mu rwandiko rwe yandikiye abantu bose rwo ku itariki 15 Kanama 1854 yaravuze ati, inyigisho ziteye urujijo kandi z'ibinyoma cyangwa za kinyamaswa zishyigikiye umudendezo w'umutimanama ni kirimbuzi yobya, ni icyorezo mu bindi byose, giteye ubwoba mu gihugu. Nanone uwo mupapa yongeye kwandika urundi rwandiko ku itariki 8 Ukuboza 1864 avuma abemeza ko umuntu akwiye umudendezo w'umutimanama n'uw'idini mu byo kuramya hamwe n'abandi bose bashyigikiye ko itorero ridakwiriye gukoresha imbaraga. Aba bapapa bombi rero bahuriye kuba nta n'umwe ushyigikira umudendezo wo gukurikiza umutimanama. Papa Pius wa cyenda yatanze ibihano bikomeye ku bantu bose banze kwikingiza icyorezo cy'ubushita. Aya mateka turayabona yongera kwisubira. Ubukangurambaga bwa Papa Francis bwo kwikingiza icyorezo cya COVID-19 bushingiye ku byakozwe na Papa Pius, yaba ari Papa Pius wa karindwi n'uyu Papa Pius wa cyenda. Itegeko ry'icyumweru no kwikingiza mu cya 1888. Ubwo ikibazo cyo guhatira kuruhuka ku munsi w'icyumweru cyateraga umuvunga, hari haragiye havuga ko buri gihe ko itegeko rigomba kumvirwa ryaba ryiza cyangwa ribi. Nyamara ubu turi kumva ibinyuranye n'ibyo. Za nyandiko z'idini n'abayobozi bahoze bashishikajwe n'itegeko ubu noneho bafite imvugo imwe ishishikariza kurwanya itegeko mu gihe amategeko yategurwaga mu by'uburezi azashyirwaho. Muri rusange byemewe n'abadashaka kugendera kuri ayo mabwiriza ko bazanga gutanga imisoro mu gihe ayo mategeko yategurwaga azahinduka itegeko. Abayoboye umurimo bashyigikira beruye kwanga kwishyura imisoro, maze ihuriro ry'abanyamadini ritora ryishimiye ishyirwa mu bikorwa by'iyo myanzuro. Kubirwanya nyamara byasaga nk'ibiri mu cyuka, kuko imyigaragambyo yabaye mu gice cy'iburasirazuba mu cyumweru gishize baha ikaze umugabo wari umaze iminsi 10 afunze kubera amategeko yo kwikingiza. Nyuma y'uko benshi bari bamaze kuvuga, uwo mugabo umwe aherekejwe n'amashyi menshi yavuze ko ahagaze aho atari urwanya inkingo gusa ahubwo ari n'uwica amategeko, kuko yavugaga ko cyaba ari ikintu cyiza kwica itegeko rimwe. Ubwo rero bwari uburyo bwubaje bwo kugaragaza ikibazo
nta mukristo yigeze yemererwa kurwanya itegeko cyangwa kwanga kwishyura kabone naho yaba ari imisoro utanyuze mu kuri abakristo mu buryo bwa aribwo bwose ntibashobora kwemeranya n'amategeko ya leta abusanya n'amategeko y'Imana ariko igikorwa cyabo kigomba iteka gushingira ku kumvira itegeko risumba yandi kandi atari ukurwanya yo mu rwego ruciriritse ushingiye kuri aya ya nyuma uburenganzira bw'ite n'ubw'abantu nicyo kintu gifite agaciro ushingiye ku byibanze Imana n'icyubahiro cyayo bihora bishyizwe imbere ya byose. Aya ni amagambo yanditswe na Eric Joseph Wagner muri wa mwaka w'1992. Urukiko mpanabyaha rwa Kiliziya Gatolika no kwikingiza. Ikinyamakuru The Church Times ubwo cyavugaga kunanirwa umushinga mu nteko kunanirwa umushinga mu nteko ishinga amategeko y'itegeko ryo kwikingiza ku bantu bose kiragira kiti niba hari ikintu kigaragara mu ibarurisha mibare mu kwikingiza cyangwa niba byizerwa ko byarinda abantu indwara y'ubushita byaba ari ubusazi kwemerera utabyemera abizi neza kwidegembya uwateje akaga gakomeye mu bantu nk'imbwa irwaye igisazi tutagaragaje igitekerezo runaka mu waga agaciro kwikingiza bigaragaza igihamya cy'uko imvugo nk'iyi ifite impumeko y'umwuka w'urukiko mpanabyaha rwa Kiliziya Gatolika Roman Catholic Inquisition. Ikibazo kiravuka hano niba mu by'ukuri gukingira bitanga umutekano wizewe ku ndwara y'ubushita ese ni gute utabyemera yafatwa nk'uteje akaga nk'imbwa irwaye igisazi ese ni gute ushobora kwangiza imbaga y'abantu bamaze gukingirwa mu gihe turi kubona ubukangurambaga tugeze ku kagengo kavuga ngo imivungano y'itegeko ry'icyumwe muri iyi minsi cyangwa se icyo twita agitation of Sunday law. Mu gihe turi kubona ubukangurambaga bwo kwikingiza icyorezo cya COVID-19 ku isi yose ku rundi ruhande turabona amategeko n'ingamba biri gushyirwaho mu rwego rwo kurengera ibidukikije bitewe n'ihindagurika ry'ikirere climate change. Muri aya mategeko hakubiyemo n'itegeko risaba abantu bose kumuka ku cyumweru mu rwego rwo kurengera ibidukikije. Iri tegeko rikubiye mu ngingo ya 237 mu nyandiko ya gishumba Laudato Si yanditswe na Papa Francis igasohoka tariki ya 24 z'ukwezi kwa gatanu 2015. Muri iyo nyandiko Papa Francis aragira ati ku cyumweru kimwe na sabato y'Abayahudi ni umunsi uzahura isano yacu ubwacu abandi ndetse n'isi yose. Icyumweru ni umunsi w'izuka umunsi wa mbere w'iremwa rishya aho umusaruro wa mbere ari ukuzuka kwa muntu bikozwe n'Imana isezerano ryo guhindurwa burundu mu kuri kw'ibyaremwe. Icyumweru kandi gitangaza ikiruhuko gihoraho cy'umuntu n'Imana. Ni muri ubwo buryo umwuka w'ubukristo nyabwo winjizamo indangagaciro z'ikiruhuko n'ibirori. Turenda kugabanya ikiruhuko cyo kujya gusenga nk'ikintu kidafite icyo cyinjiza kandi kidafite icyo kimaze ahubwo nyamara duhunga icy'ingenzi ari cyo umurimo. Turahamagarirwa gushyira muri gahunda zacu uburyo bwo kwakira no gutanga bitandukanye cyane no kutagira icyo dukora nyamara n'ubundi buryo bwo gukora bujyanye yewe n'imibereho yacu. Bikingira ibikorwa byacu kudahinduka bitagira umumaro bikabuza kubaho wumva ntacyo uri cyo no kuba nyamwigendaho bigatuma dushakisha inyungu tutirengagije n'ibindi. Itegeko ry'icyumweru ribuzanya gukora ku munsi wa karindwi hamwe n'inka yawe n'indogobe bigomba kuruhuka yewe n'umushyitsi uri iwawe nawe akaruhuka. Ikiruhuko kiduhumura amaso tukabona mu buryo bwagutse tukumva nuko twakabaye bashya ku burenganzira bw'abandi. Umunsi w'ikiruhuko kandi dukikije ukaristiya
umurikira icyumweru cyose ukaduhamagarira cyane ku kwita ku bidukikije no gufasha abakene. Laudato si, ingingo ya 237. Ubutumwa bwa Papa Francis yageneye abari mu gusenga basengera ibyaremwe ku itariki ya mbere Nzeri 2020. Igihe cyo kuruhuka mu bwenge bwayo, Imana yashyizeho isabato kugira ngo ubutaka n'ibibutuyeho bibashe kuruhuka no kurengera no kongera kugirwa bishya. Muri iyi minsi imibereho yacu iri gusunikira umubumbe aharenze aho ushobora kwihanganira. Gushaka kurushaho kuzamura ubukungu no guhora dukura tukanakoresha ibintu nyerwa kutarangira biri kunaniza isi karemano. Amashyamba ari gukendera, ubutaka bugatwarwa n'isuri, imirima ikarumba, ubutayu bukiyongera, inyanja zikarushaho kuba aside, imiraba ikiyongera, ibiremwa biri kuniha. Muri yubire abantu b'Imana bararikirwa kuruhuka imirimo yabo isanzwe, maze bakareka ubutaka bukisazura n'isi ikisana ubwayo. Ubwo abantu babaga bakoresha bike kuruta uko bari basanzwe bagenza. Uyu munsi dukeneye gushaka uburyo bwo kubaho bukwiriye kandi burambye bubasha guha isi ikiruhuko ikeneye, uburyo butuma buri wese abona ikimuhagije hatangijwe urusobe rw'ibinyabuzima rutuma dukomeza kubaho. Mu buryo bumwe, iki cyorezo kiriho ubu cyatuyoboye kuvumbura uburyo bw'imibereho irushijeho koroha kandi irambye. Iki cyago mu buryo bumwe cyaduhaye amahirwe yo gutegura uburyo bushya bwo kubaho. Ubu tubasha noneho kubona uburyo isi yakwisazura turamutse tuyihaye agahenge ko kuruhuka. Umwuka urushaho kuba mwiza, amazi akaba meza kurutaho, kandi n'inyamaswa zagiye zigaruka ahantu zari zitakibarizwa. Iki cyorezo cyatugejeje ku ntambwe imyanzuro ikomeye igomba gufatwa. Igihe ngarukamwaka cyahariwe gusenga ibyaremwe kuva ku itariki 6/2020 kugeza ku itariki 2/2020. Iki gihe umuryango mpuzamadini n'imiryango ishingiye ku madini ya Gikristo bateguye amasengesho mu gihe ngarukamwaka cyo gusenga ibyaremwe cya Season of Creation mu nsanganyamatsiko igira iti "Yubire yahariwe isi". Yari gahunda yo gusengera umunsi w'ikiruhuko. Bagarutse kandi ku isabato yo ku munsi wa Yahudi, ariko nyamara ntibavuga isabato ku munsi wa karindwi, ahubwo baba bavuga isabato y'icyumweru. Reka nagerageze gusoma nihuta kuko mbona igihe cyagiye, muragerageza kwihangana ndangiza amahe n'amateka kugira ngo mbone aho nzahera ku munsi w'ejo. Hakurikijwe ubwo bwenge, amategeko ya Mose yari arimo ingingo zerekeye isabato. Ku munsi wa karindwi wa buri cyumweru, ubwoko bw'Imana bwabohorwaga kukumva bakeneye gushaka ibyo bakora no kwirirwa bakoresha ibyo bafite. Icyo kiruhuko cyageraga no ku nyamaswa ndetse n'isi ubwayo, bigakorwa mu kubaha umuremyi wemeye ko ibyaremwe bihuha. Nyuma w'umwaka wa karindwi, ubwoko bw'Imana bwagombaga kwereza uwo mwaka ubutabera busubiza agahenge ibidukikije, imibereho myiza ndetse n'ubukungu. Iyo yubire yabaga ari yubire y'isi. Mu gihe tuzaba mu isi ya nyuma ya COVID-19, mbese ntidushobora gutekereza ubundi buryo bushya kandi burangiye byo kubaho bwatuma duha isi ikiruhuko ikeneye, butuma buri wese anyurwa bihagije, bugahembura aho dutuye kandi bukavugura urusobe rw'ibinyabuzima. Reka bwenge bwera atera imbaraga uko dutekereza. Mu bwenge bwawe watanze isabato, igihe cy'umugisha cyo kuruhuka ushimirwa ibyo watanze byose, igihe cyo kwigobotora gukoresha nabi ibyo waduhaye ngo bidufashe, igihe cyo kwemera ubutaka n'ibiremwa byose kuruhuka umutwaro wo kubikuramo ibyo dukoresha. Ariko muri iyi minsi ubuzima bwacu burasunikira umubumbe w'isi kuduha ibirenze ibyo ishobora.
ibyo dukeneye kugira ngo ubukungu buzamuke kandi urujya n'uruza rw'ibikorwa byacu byo gushaka umusaruro no kukoresha biraca intege isi yacu amashyamba aracika ubutaka burangirika imirima ntikera ubutayu burakomeza kwiyongera inyanja irarushaho gusharira kandi imiyaga irarushaho kwiyongera ntabwo twemereye ubutaka ngo bwubahirize isabato yabwo kandi si irwana no kongera kwisana turatuye mana y'imbabazi n'ubutabera muri iki gihe cyo kwibikrema turagusaba kuduha ubutwari bwo kubahiriza isabato ku bw'isi yacu twongera imbaraga zo kwizera no kwiringira kugira neza kwawe dushishikarize guhanga uburyo twasangira ibyo twahawe twigishe kunyurwa bihagije mu gihe twamamaza yubire y'isi ohereza mwuka wawe wera ngo avugurure isura y'ibyaremwe mu izina ry'uwaje kwamamaza ubutumwa bwiza ku byaremwe byose Yesu Kristo amen kandi uwo mushukanyi ruharwa aya ni amagambo ari mu ntambara ikomeye kandi niyo nifuza gusorezaho ibyo twarebaga muri uno mugoroba kandi uwo mushukanyi ruharwa azumvisha abantu ko abakorera imana ari bo bateje ibyo byago itsinda ry'abarakajijwe rizashinja abubahiriza amategeko y'imana ko ari wo nkomoko y'ibyo byago byose bahore babahindura abagome hazavugwa ko abantu bagomeye imana bica isabato yo ku munsi wa mbere w'icyumweru ku bw'ibyo icyo cyaha cyateje ibyorezo bikazahagarara ari uko umunsi w'icyumweru umaze guhatirwa abantu bose kandi ko abakomeza gushyigira itegeko rya kane baba batesheje umunsi w'icyumweru icyubahiro cyabo ndetse ko bahungabanya umutekano mu gihugu kuko bakibuza umugisha w'imana kandi bakadindiza ubukungu bwacyo nshuti bavandimwe mukunda ijambo ry'imana nirinze kugira ijambo ryanjye mvuga mbasomera amateka nk'uko agaragara ibi ni ibintu umuntu ari we wese ufite umwuka wo guca bugufi no kujambura ashobora gushaka akabona birababaje iyo usanga abantu benshi uyu munsi wa none bavuga ngo kwikingiza kw'agahato kuri bo ntabwo guhuriye na gahunda igendanye n'ibyo kuramya imana twabashije kureba uburyo umucyo wo kwitungira amagara mazima twawuhawe binyuze mu ntambara zidasanzwe binyuze mu makuba akomeye cyane uyu munsi turimo turareba cyangwa se muri uyu mwanya twari turimo turareba aya mategeko y'agahato yo gukingira ndetse n'ibijyanye n'inkingo inkomoko yabyo ndetse n'abagiye mu mateka babaho babyihishe inyuma ndabinginga cyane kugira ngo abantu babe maso intambara barwana nibazihorere bashingire intambara ku by'ukuri nzi neza yuko buri wese uzicisha bugufi agashaka kugendana n'imana ayumvira kuri buri ntambwe azarushaho gusobanukirwa kandi umucyo uzarushaho gutangaza uzarushaho kumumurikira mu nzira acamo ndabisabira muri uno mugoroba ubuntu bw'imana bubane n'imitima yabo kandi imana ibashoboze mu byemezo mufata ariko icyo mbabwira cyo isi nimuyireke ikore ibyaha abana b'imana nabo nibajye mbere bakore ibyaha imana ku musozo dufite amasezerano y'uko izanisha ibyo ntabwo tubishidikanyaho uwiteka abane n'imitima yanyu mu izina rya Yesu reka dusenge turagushima cyane data wera wo mu ijuru izina ryawe rihabwa icyubahiro ibi tuvuga ntabwo ari ibyacu aya ni amateka umuntu uwo ari we wese abasha kuyagenzura akayamenya dufite umucyo uhagije mu ijambo ryawe mwami w'iteka ndasenga ninginga cyane
abantu twateranye muri uno mugoroba ntibibe ari iherezo ryo gucirwaho iteka kwawe, ahubwo buri mwana wawe wese bimubera amendeze yo kwiyunga nawe no gucishiriza umutima we bugufi ngo yomatane nawe. Dufite igihe gitoya cyo kwitegura ibyo tugomba kwitegura. Twarakerewe cyane, turava ku ntambwe imwe irushaho gukomera dusatira indi. Turagutakambiye Mukiza mwiza ngo buri wese umubashishe kwimenyaho intege nke ze maze agutakambire umutabara. Wavuze yuko utazaduhana, wavuze yuko uzabana natwe, kandi mwami nitwe turi ku isi nta bandi bari ku isi uhanze h'amaso. Uduhe ubutabazi bwawe, uduhe ubuyobozi bwawe, ikiruta ibindi byose udutandukanye n'icyaha, weze imibereho yacu irushaho kubonera gusa nawe, maze ugiye guhishurwa tuzabane nawe. Uyu mugoroba wo gutangira isabato turagushimiye, amahoro yawe agomeze kuba mu mitima yacu, mu izina rya Yesu, amen.